Nimuhumure bana b'Imana tugendere mu kuri kwa nyagasani kuri wa gatanu tariki eshanu Gashyantare 2021. Isomo rya mbere ni ryo mu ibaruwa yandikiwe Abaheburayi umutwe wa 13 umurongo wa mbere kugeza ku wa 8. Bavandimwe, mwikomeze mu rukundo rwa kivandimwe. Ntimukibagirwe kwakira abashyitsi kuko hariho ababikesha kwakira abamarayika batabizi. Muzirikane abari mu buroko nk'aho mwabaye imbohe hamwe nabo. Muzirikane kandi abababazwa kuko namwe mufite umubiri. Ugushyingirwa ni kubahwe na bose n'uburiri bw'abashakanye buzira inenge kuko Imana izacira urubanza abasambanyi n'inkozi z'ibibi. Imibereho yanyu izira ubugugu, munyurwe n'ibyo mufite kuko Nyagasani ubwe yavuze ati sinzaguhara kandi sinzagutererana. Ku buryo dushobora kuvuga nta shiti tuti Nyagasani arampagarikiye nta kizantera ubwoba. Mbese ninde wagira icyo ntwara? Muzirikane abayobozi banyu ababimenyesheje ijambo ry'Imana. Mwitegereze uko barangije ubutumwa bwabo maze mukurikize ukwemera kwabo. Yesu Kristo ntahinduka, arejo, ari none no mu bihe byose. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 27. Uhoraho n'urumuri rwanjye n'agakiza kanjye. Amagambo mu ivanjiri ntagatifu Yesu Kristo uko yanditswe na Mariko umutwe wa 6 umurongo wa 14 kugeza ku 29. Muri icyo gihe umwami Herodi yumva bavuga ibya Yesu kuko izina ryari rimaze kwamamara, bavuga ko Yohani Batisa yazutse mu bapfuye. Nicyo gituma yifitemo ububasha bwo gukora ibitangaza. Abandi bakavuga ngo ni Eliya, abandi kandi ngo ni umuhanuzi nk'abandi bahanuzi ba kera. Herode abyumvise aravuga ati ni Yohana umwe naciye umutwe none akaba yarazutse. Koko rero Herode yari aratumye abantu bo gufata Yohani no kumubohera mu buroko abitewe na Herodiya umugore wa murumuna we Filipo. Herode yari yaracyuye kuko Yohani yari yarabwiye Herode ati ubujijwe gutunga umugore wa murumuna wawe. Herodiya nawe yahoraga ahigira Yohani agashaka no kumwicisha, ariko ntabishobore kubera ko Herode yatinyaga Yohani, bigatuma murengera abitewe n'uko yari azi ko ari umuntu w'intabera kandi w'intungane. Iyo abaga yamwumvise yabunzaga imitima cyane, nyamara yakundaga kumwumva. Nuko haza kuba umunsi mukuru ubwo Herode yari yahimbaje isabukuru y'ivuka rye, maze atumira abatware be n'abakuru b'ingabo ze hamwe n'abanyacyubahiro bo mu Galileya. Umukobwa Herode yaraza arabyina ashimisha Herode n'abatumirwa be. Nuko umwami abwira umukobwa ati nsaba icyo ushaka cyose ndakiguha. Aramubwira ati icyo nsaba cyose ndakiguha, kabone niyo cyaba ari cya kabiri cy'igihugu cyanjye. Umukobwa arasohoka abaza nyina ati nsaba iki? Undi aramusubiza ati saba umutwa Yohani Batista. Umukobwa agaruka bwangu asanga umwami amusaba avuga ati ndashaka kumpa none umutwa Yohani Batista ku mbehe. Umwami biramushavuza cyane, ariko kubera indahiro ye n'abo yari yatumiye yanga kwivuguruza. Ako kanya umwami yohereza umwe mu ngabo ze amutegeka kuzana umutwa wa Yohani. Uwo mugabo aragenda amucira umutwe mu buroko. Nuko azana umutwe ku mbehe maze awuha uwo mukobwa, umukobwa nawe awuha nyina. Abigishwa ba Yohani babyumvise baraza bajyana umurambo we barawuhamba. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Kristo nzira n'ukuri n'ubugingo na hari gukuza iteka ryose, amen. Muri aya masomo turazirikana ku ngingo igira iti kuba umunyakuri buri munsi. Mu guharanira ubutware nka Yohani Batisa wazize ukuri, turahuza impanuro z'isomo rya mbere n'ivanjiri, turwanya ikinyoma n'akarengane nka ka Herodi. Ese koko njyewe ndi umunyakuri cyangwa ndi macabiranya ngakwirakwiza ibinyoma n'amafuti ngateza impagaraho ngeze hose? Mu isomo rya mbere harimo inama umuntu wese yakagombye kwisuzumiraho akora ikizamini cy'umutima nama we, examen de conscience, zihiniye mu ngingo eshatu: la vie sociale, la vie financière et la vie sexuelle. Kubana n'abandi, ukubana n'amafaranga, n'uko wikora ku mubiri mu byerekeye n'irari ry'umubiri. Reka turebe uko Herode izi ngingo yazitwayemo. Ingingo ya mbere, la vie sociale, ukubanira abandi. Habaho abantu beza n'abantu babi, abagira neza n'abagome. Habaho abantu bagira urugwiro bakifatanya n'abandi mu kababaro, bakakira abashyitsi neza. Kandi nk'uko wabitubwiye, iyo wakiriye abandi neza buryo wakiriye abamarayika b'Imana cyangwa Imana ubwayo. Ariko hari n'abandi b'abagome, icyabo no gushinyagurira no kwigamba ibi bakoze nka Herodi, berekana ubuhangange bwabo nk'aho bazumira ku isi. Mbese nka Herodi wumvise Yesu ari gukora ibitangaza, Herodi ati ni Yohana umwe naciye umutwe? Mbega agashinyaguro! Abagome ntibagira konji.
ubwiyemezi bwa Herodi bwatumye yicisha Yohani. Herodi nk'umuntu w'isi ugaragara nk'aho azi kubana, akizihiza isabukuru, agatumiza abatware n'abakuru b'ingabo ze hamwe n'abanyacyubahiro bo mu Galileya. Murumva ko hari habawe n'ibikomerezwa, bene ngofero bo ntawari guhahinguka. Abantu bakomeye bakunda kugaragirwa bakerekana ko bazi kubana, ariko iyo muri bene ibi birori bamaze gusinda, bamaze gusoma gatanu batangiye kwandika umunani, nibwo amabarerwa akorwa. Kumvise ko muri ubusaba n'umurengwe bya Herodi ariho atangiye Yohani Batisa ngo bamuce umutwe kubera gusabana gakabya, ngo ntiyakwivuguruza, ngo ntiyaseba. Iyo utemera guseba usebya abandi, nk'uko kuko Herode atabaye umunyakuri. Ingingo ya kabiri, la vie financiere, ukubaho mu mafaranga. Amafaranga asobanura ubukungu, amazu, imirima, amatungo, ibibanza, zahabu, ubutaka, igihugu n'ibindi. Herode abwira umukobwa wa Herodiya wari wamubyiniye mu birori akamushimisha ati, nsaba icyo ushaka cyose ndakiguha, kabone niyo cyaba icya kabiri cy'igihugu cyanjye. Babyeyi, muranyumvira ubwirasi bwa Herodi? None se iki gihugu ni iki ko agiye gukigaba ngo uyu wa murengwe no kugaba ibintu by'abandi? Inyungu rusange ukazikubira. Uku ni ukubaho mu kinyoma, kwitwikira icyubahiro n'ubutegetsi ugasahura, ukikubira, ukica, ugafungisha abandi bazira ukuri. Birangira aho gutangana cya gihugu atanze Yohani. Gukunda ibintu kurusha abantu, gusabira ibintu ugasandara, kwica, kugambanira abandi kubera gukunda icyubahiro, ubukire, amafaranga. Herodi we, ngubu ubuzima bw'akarengane n'ikinyoma. Ese njyewe wasanga natera Herodi buye kandi ubutegetsi mfite nanjye njya mugurana abantu, najya kwiyamamaza nkabanza ngahitana abandi benshi, ngahirika abandi, nkabikiza ngo nkunde nyobore? Ubu koko nta buryo nava mu ishuri rya Herodi nkajya mu rya Yezu nkaba umunyakuri koko? Ingingo ya gatatu, la vie sexuelle, ese nsinda nte irari ry'umubiri? Ubusanzwe umuntu muzima ashobora kurarikira undi badahuje igitsina, ariko iryo rari n'ubundi nk'umuntu muzima kandi mukuru ugomba kwirinda ko ryakuganza, bityo ugahora ku rugamba urwana n'umubiri wawe bwite, hato utaza kuroha cyangwa wo ukakuroha mu rwobo, bityo bitari byawe ukabihisha amaso. Mbese nta kurarikira iby'abandi nka Herode urarikira umugore wa Filipo murumuna we, ari nabyo Yohani Batisa yahoraga amubuza ati, ubujijwe gutunga umugore wa murumuna wawe. Birangiye Herode na Herodiya irari ry'umubiri ribatsinze, usibye kugwa mu cyaha cy'ubusambanyi baguye no mu cyo kwica. Nyamara mu isomo rya mbere bagize bati, imibereho yanyu izira ubugugu, munyurwe n'ibyo mufite, kuko Nyagasani ubwe yavuze ati, sinzaguhara kandi sinzagutererana. Amen. Urakoze Mana kumpumuriza ko turi kumwe ku rugamba rw'umubiri. Uko abantu bamwe bimakaza umubiri bakawuzamura mu ngeso z'urukoza soni, ni nako roho yo irushaho kurindimuka, ubuzima bwa roho bukangirikira. Umuhanga aherutse kuvuga ati, nta mukene usambana, hasambana abakire, kuko nibo bagira ibyo guhongerera bahishira icyaha. Iyo ibintu bitangiye gukendera ngo aho kugira icyaha kijya habona haga umuntu, ngo ko kugambana, gufungisha abandi, kwica abandi, abo bose bakuzitira bakubuza gusambana, kurarikira abagore b'abandi cyangwa abagabo b'abandi. Yewe, amafaranga roshya, ubutegetsi buroshya, ukumva ko abantu bose ari abawe ku buryo bayoboresha amafaranga n'igitugu. Umunsi umwe umugabo w'umukene yari afite umugore w'uburanga buhebuje cyane, nuko umunsi umwe umuherwe aza kuza gufata ako gatama k'umukene nka kurya Dawudi yabigenje. Nuko umugabo nyirurugo ahingutse amenye ko hari umukire ukomeye waje kumuvogera urugo, nuko ajya kugura ishoka aza yizanye ngo aramutema. Ageze ku muryango na yashoka, wa muherwe nawe ahita asohoka muri ya nzu. Nuko nyirurugo agiye kubangura ishoka ngo ayimwase, yumira mu kirere akubitwa n'inkuba, asanga umuherwe ari uw'amapeti n'isoni nyinshi ashawe ati, ishoka muragura? Nuko wa muherwe ahita apfundura amadorari mu kiganza yashoka igwa hasi, kuko aramaze kumufumbatisha amafaranga. Ishoka muragura? Babyeyi, amafaranga azarikora. Kugira amapeti navugaga ni usaziye mu ngeso, ufite uburambe mu ngeso mbi, akamena ibifaranga ngo acecekeshe umukene. Mbega ibinyoma biri aha babyeyi, ishoka muragura? Muyobozi, ni kangahe witwaza ubutegetsi ufite, icyubahiro, amapeti ufite, ukarya agatama k'umukene, ugasenya ingo z'abandi, ukahabyara abana mu ngo z'abandi, wabona bagiye kumenyekana ukamenamo inote nyinshi, ubundi ukazijya akanwa k'abasaduseyi? Babyeyi, birababaje. Mbega umubare w'ingo zinjiriwe n'abakomeye, abanyamafaranga, abategetsi! Ubwo ba Yohani Batisa na ba Filipo babumiwe, baciriwe ishyanga. Muyobozi, hari ubwo batera Herodi buye ngo ni umusambanyi, ni umwicanyi, ni umugome, ariko ba Herodi bari kwinshi ku isi. Umuntu wese ucinya umwo bashakanye ni umubeshyi, ni Herodiya cyangwa Herodi.
Umuntu wese ucura umugambi mubisha wo kwica umuntu ni Herodi. Usibye ko wahinduka ukareka inzira y'abagome, ukemera kurya akagabo udacyabaguza, ugahora ku rugamba rw'umubiri buri munsi ukamunya kuri. Ese njyewe izi ngingo eshatu dusuzumiye kuri Herodi, ngenzi ishyize iwanjye nsanze nahera kwa Yohani Batisa cyangwa kwa Herodi, ndi umunyakuri cyangwa ndi umunyakinyoma? Uyu munsi ni Imana ibwira iti imibereho yawe izira ubugugu, unyurwe n'ibyo ufite. Amen. Padiri Masumbuko Ladislasi wa Diyoseze ya Cyangugu.